Muga, ibi ni ibiki? Ibi ni iki, muga? Ibi ni ibiki? Dr. Babyeyi, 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 babyeyi. Yego, muzukuru. Bano banyamakuru twabaha karibu, nta kibazo. Nta kibazo, nta kibazo. Uriya muntu wari uri hanze nari maze kumufasha, nari mbonye ko ikibazo cy'inyatsi cyiwe, inyatsi yiwe ndayitwitse, iratumutse, itumutse nk'uriya mwotsi. Babyeyi, babyeyi, abanga abanyamakuru nta kibazo, twabaha karibu. Ariko nimutinde, nimutinde. Ku bantu bane nari nshigaje umuntu umwe, nari namaze kubafasha. Ababyeyi, murakoze kunyemerera. Ababyeyi, babyeyi, babahaye ikaze n'ababyeyi, nta kibazo, twakomeza. Iryo jwi numvaga rivuga si riba ari iryanjye. Karimo ibanga, ntabwo. Ongera uko. Hafi, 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 hafi. Kazahuti nageze kwa muganga Muramira mpumanirayo, kagere gutya mu ntoki, kasige mu ntoki. Mugabo, bisa nk'ubidukorera, wenda umuvaneyo se tigaruka. Nabyemera nabwira. Ihangane, bahise bakuvanayo. Abantu bo hanze njya mbakemurira ibyo bibazo, ubwo n'abataramenya bangana nkabibakemurira. Muraza kwihangana manze murangirize, ubu ndimo ndamukurikira, ndareba ikibazo afite cyiwe. Audio Jungle. Let me greet every person where you stay. Nizere ko mumeze neza cyane. Uyu ni Umutako TV nk'uko bisanzwe, ndacyari MC Seti mubana mu buzima bwa buri munsi. Ahangaha turi rero ushobora kwibaza ngo turi hehe? Ahangaha turi ushobora kwibaza ngo turi kwerekera hehe? Ahangaha turi Kacyiru, twagiye gusura, ngira ngo mwaramubonye, umudogiteri uherutse gukora ibitangaza bikomeye, umudogiteri uherutse kugaruza ibintu byari byibwe, umudogiteri wakoze ibintu bitari byoroshye bitakorwa n'abantu benshi cyane. Ahangaha rero turi Kacyiru, tugeze iwe, twamaze kuhamenya. Ntabwo ndi njyenyine, hari na bagenzi banjye, hari irindi tangazamakuru, hari ibindi bitangazamakuru bitandukanye. So nsubire ekintu tujya kibera mu bulungi ate tujya kikwasaganya paka nga kiwedde. Katulabe era tutuuse ku mulyango, tujja kukonkona tutegeere mbu biyimiridde bitya. Nuve rero kuri kamera z'Umutako TV, twamaze kugera kwa dogiteri, ahubwo reka tumenye ngo byifashe bite. Ndabona banadufunguriye. Aha, mwiriwe neza? Ego. Arara, turi abashyitsi. Ndababona. Dogiteri arimo? Dogiteri arimo, ariko hari abantu yari arimo yakira. Ntabwo rero ngenzi ikibagenza, ndabona mufite za mikoro, mufite kamera, bigenzwa n'iki? Turi abanyamakuru. Mubwire ngo hari abanyamakuru bagushaka, noneho turebe ko twabasha kumubona tukaganira nawe. Okay, mube muhagaze hano rero, ntihagire umuntu urenga hano, ngende mbanze ndebe ko yaba ahugutse, noneho ngaruke mbabwire mu murebe. Sawa. Ngira ngo rero mumaze kubyumva, ahangaha turi twamaze kugera mu gipangu kwa Dr Muramira. Turaza kumenya ngo biraba byifashe bite. Nituramuka tumubonye biraba ari byiza, nituramuka tutamubonye nabwo ubwo ubutaha wenda tuzababwira ngo byifashe bite, ibizakurikira turaza kumenya. Ntabwo ndi njyenyine rero, hari abagenzi banjye b'abanyamakuru. Ndabona mugabo agarutse, sinzi niba tuzaniye inkuru nziza cyangwa inkuru mbi. Ego. Karibu, mwatambuka aza mukankurikira, mukagenda mukamureba. Sawa, urakoze. Tukyali ffenna wano ku Mutako TV, nkusuubiza nti buli kimu tujja kibeeramu bulungi mpola mpola, ate tewerabira kukola subscribe, like, comment and share, tusobole okwasaganya buli kimu. Nsubire Mukama akyali nammwe, nkyali MC Seti. Wano tutuuse wa dokita. Hano rero tumaze kugera kwa dogiteri. Ahangaha niho muri salo tube ari he? Okay. Mwiriwe, dogita. Muga, ibi ni ibiki? Ibi ni iki, muga? Ibi ni ibiki? Dr. Tuba. Uretse tubanze tuvugane nawe. Dr. Sorry. Muga. Dusohoke, tube dusohotse. Mbese ko tubonye ibintu hano mu gumi? Twakwegera se? Wareka tukegera hino cyangwa dusohoke niba uri buduha akanya nyuma. Ibi se, ibi ni ibiki wari utwakirije koko? Ibi ni ibiki wari utwakirije? Irihe banga? Tumenye amakuru birambuye. Nta kibazo, twaganira nubwo nari mfite abantu bari hanze mu mahanga nari ndi gufasha. Reba ari kuvura abo mu mahanga. Aya masaha mba nashoje akazi k'abantu bari inaha, ndimo mfasha abantu bari mu mahanga kuko imbaraga zanjye ntabwo zigarukira hano gusa. Kwicara biremewe? Wakwicara hano, nta kibazo. Kanicarira. Nta kibazo turi bugire. Ikibazo uretse ko mubaganira n'ibindi byo nta kibazo. Ibi ni Ko bihise, ibyo ni ibiki byatse? Dr. ko biducumbanye. Hari umuntu ubu ngubu ndi kurebera ibibazo bye. Muraza kwihangana manze murangirize. Ubu ndimo ndamukurikira, ndareba ikibazo afite cyiwe. Ubu ngubu uriya uri kumurebera ikibazo afite. Yego. Uwo muntu se ko tutamusanze hano? Uyu muntu ari mu mahanga, n'abantu bo mu mahanga mba ndi gufasha. Ukaba se Yego, ntimugire ikibazo rwose. Izi ni imbaraga mba ndi gukoresha. Mwabonye ko nta muriro nta kibiti nari mfite gicana umuriro. Iyo nanjye Nicyo nshatse Izi kubaza. ni imbaraga mba ndi gukoresha. Ko nta kibiriti mbonye ushyiraho, akaba nta kintu, nta muriro wari uri munsi, mbona hasi bisa nk'ibitose. Uyu nguyu ni umugabo uri mu Buholandi, afite ikibazo cy'inyatsi. Ubu mba ndi kumutwikira inyatsi. Ubu ndimo mufasha, nta kibazo. Ubu gutyo urabisoje? Ndabona n'abandi barimo baguhamagara. Ndahamagarwa cyane kubera serivisi abantu baba bakeneye isi yose. Mbese dogiteri, ni iki ukoresheje kugira ngo uriya muriro wake, ko mbonye bihise byaka kandi ko nta kibiriti mbonye ukoresheje? Aya ni imbaraga za nyuma ndi gukoresha. Tukuze ndi kubona ababyeyi bandebye nabi kuko ntabwo nabakiye karibu. Uravugisha ukuri, dogita? Babyeyi, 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 babyeyi. Yego, muzukuru. Bano banyamakuru twabaha karibu, nta kibazo. Nta kibazo, nta kibazo. Uriya muntu wari uri hanze nari maze kumufasha, nari mbonye ko ikibazo cy'inyatsi cyiwe, inyatsi yiwe ndayitwitse, iratumutse, itumutse nk'uriya mwotsi. Babyeyi, babyeyi, abangaba abanyamakuru nta kibazo, twabaha karibu. Ariko nimutinde, nimutinde. Ku bantu bane nari nshigaje umuntu umwe, nari namaze kubafasha. Ababyeyi, murakoze kunyemerera. Ababyeyi, babyeyi, babahaye ikaze n'ababyeyi, nta kibazo, twakomeza. Iryo jwi numvaga rivuga se riba ari iryanjye? Ni iry'ababyeyi. Nigeze mbabwira ni aka kazi nkora ni umurage narazwe n'ababyeyi. Dogita, none uravuze ngo bakurebye nabi, ubiboneye mu bwenge? Twe nari mbona nta kintu gihindutse aha ngaha, ubiboneye mu bwenge? Mba mbibonye. Burya ngo iyo umwana yicaranye na se, ise iyo bahuje ijisho, akenshi amenya icyo avuze. Icyo bita igitsure. Hari ibintu nshaka kubaza, wenda akabazo k'amatsiko, ntimugire wenda ngo ni ukubasuzugura. Mu maso ndabona musa nk'abantu bakiri mu myaka mikeya. Ibi bintu buriya ni ukubiragwa n'ababyeyi cyangwa hari ukundi biba byaraje? Ibi ngibi tuba dukora ntabwo ari ukuvuga ngo byaraje gutyo, gituraho. Ko hari ijisho, dogita, iri jisho ryaka? Hariya buriya kubera ampubaganiye, buriya ndabifunze. Hari ibyo yari yangije kandi byateza ibibazo kuri uyu muntu. Urabona iyi ni ifoto. Ubu hari akazi nahawe rero ndimo ngomba gukorera hano kubera arankubaganisha, ashobora gutera ibibazo bigatuma n'ibyo nari ndimo birangira. Ubu uyu urimo, bivuze muri make, ubu uyu nguyu urimo uravura ifoto. Nkoresha ifoto n'amazina buriya ndimo. Nibyo nari mubwiye nti ntahave nkubita mukubita ntaramara no kuvugana n'uwampaye ikiraka. Inkuba se yakubita uyu warukozeho cyangwa Hari uko byagenda, buriya aka kazi nahawe ni ibanga ryanjye. Nako nari nkwibiyemo. Dr, hari igihe ni hatari, hari igihe gusa turagerageza, ni uko biteye ubwoba, biteye ubwoba kabisa. Ubu ngubu umuntu urimo uravura, ndi kumva uburyo uvuganye n'abantu. Uri kubona ukuntu bari kumpamagara cyane. Ntabwo iminota 2 iri gushira utakiriye telefone. Ndazakira cyane. Wenda nanjye ikindi kibazo nashaka kubabaza, ubwo ubushize ubwo twakubonaga nyine, ngira ngo urabizi ko waduhaye nimero, tukamenyerera ahantu uba, tuzi n'amahirwe turabona ari gukorera. Hari abantu rero bifuza kumenya ibintu byinshi bitandukanye kuri wowe, kuko kirya gihe twakubonye waje mu kibazo cy'uriya mu Uriya mugore wari umugabo wari wasahuye umugore we. Yatwaye ibintu bye. Ubu rero twashakaga wenda tubarize nk'abantu bitewe na muri comment ibyo twagiye tubona. Ni ukuvuga ngo cyagihe ntabwo twabonye nyine umwanya wo kuganira nawe, twashaka noneho kumenya indwara uvura, ibyo ukurikirana. Ariko njye ndacyafite amatsiko y'aka kantu, kuko ngakuzeho numva hari ukuntu ncitse intege. Yego, ukozeho uratetera. Numvaga ntazi ukuntu umeze ndi. Aka kantu rero karimo ibanga, ntabwo Ongera uko. Hafi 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 hafi. Ko harimo ibanga. Nese kuki umuntu akora? Dr, biri sérieux se? Buri ibintu akozeho nibyo? Biseri. Njye rero ndakubona. Ngira ngo mugeze no kubona cyagiye, ubwo cyagiye nashiraga nateruraga naterekaga hano, mugeze kubona ko n'umuriro watse nta kibiriti nkoresheje. Kandi muzi ko umuriro watswa n'ikibiriti. Nibyo nshaka kugarukaho. Mwabonye ko naturiye umuriro ntiwakaga, ariko nahateretse ndahuha, nkoresha za mbaraga zanjye, kuko umuntu avuraga inyatsi, buriya hari icyo nari nkoze. None se Inzara buri nyatsi zahiye. Cyane, ubwo kuvuga ni nkamubwira igikorwa namukoreye. Hanyuma uyu muriro, ibi birimi by'umuriro bizamuka byatswa ni imbaraga z'abakurambere cyangwa? Aha, ubajije neza cyane, imbaraga z'abakurambere. Nizo ziwatsa. Nese nk'aka kantu ngende cyafite amatsiko, akantu kubona gaforumye nk'akantu k'isanduka, kaba kitwa ngo iki? Wenda gakora iki kano uteretseho nyuma aka ngaka? Iyi ngiyi nk'uko uvuze ngo ni isanduku. Aka kateretsemo hejuru. Aka ngaka, iyi ni isanduku. Ariko dogita, ko nawe uri Iyi ni gutinya. isanduku iba ikubiyemo ibibazo by'umuntu yangejejeho. Buriya nkozeho byajyamo? Kozeho? Oya, wowe buriya gukoraho ntabwo byemewe. Nawe ndi kubona uko ujya ugarukirizaho gutya. Kuko ahura ntabwo byemewe, ngewe kuko mba ndi muganga, byose ninjye ubikoresha. Niyo mpamvu uyu muvandimwe akozeho Mfata imiti nkakoraho ibintu ntihagire ikindi kibazo, ariko buriya nkozeho nanjye nta miti, ntabwo no kubisaba ababyeyi, hari ibitagenda neza. Ubu ntabwo biri bunkurikirane kuba nakozeho? Ndaza kuguha hagati wisige amashyi utaza guhumana. Wakama imbere. Za mugani bakaguha mbere. Ndaje nkaguhe, nta kibazo, ndaje nkaguhe utazahumana, ukazaba uti nageze kwa muganga Muramira mpumanirayo. Kagire gutya mu ntoki, kasige mu ntoki. Ubura ari kuzimya amahumane. We arimo aratsirika ibyo yari afashe anyeganyije bitari bikwiriye. Musaza nawe arakubagana ya ariko nari kuzamo. Aho nari ngiye guterura iyi ngoma. Nkomeze muturaze. Habe. Ntiwongere kugira ikintu ukoraho tuganire. Aje ibintu by'imituku. Ubwo nyine kuko byari bigiye kwinjira mu maraso, hari Hari ibimenyetso. inyuma. Nibyo namara ngo ni wahumana, wasanga bukeye wabyimbye, ukavuga uti se ni ibiki narenze? Ukavuga ati- Ugasanga ugarutse kwivuza uvuga uti hari ibyo narenze. Nakavuga ati muganga Muramira yankozeho. Wenda hari nk'abantu badukurikiye, urabona ko hano harimo ibintu byinshi cyane, wenda nka kariya. Uko bigenda bikurikirana, ibi ngibi bifasha iki abantu bakugannye baje kwivuza cyangwa nk'abo bantu uvura? Hariya harimo umubyeyi, harimo umugabo, wenda nko ku bantu babuze urubyaro. Hariya harimo ku bantu, hari igihe umuntu aba akeneye guhabwa akabura uwumuha. Hariya harimo nk'umuntu ushobora kuba adacuruza ngo bigende, cyangwa se ibyo akora. Hariya harimo ufite ikibo cyerekana umusaruro. Uyu kariya kantu yikoreye. Kariya buriya iyo hariya hari imbaraga mba ndi bufashishe wa wundi uvuga ngo mfite ibyanjye, si ibyanjye si byera, cyangwa se ibyo nkora nta musaruro mbonamo. Hariya harimo imbaraga nkoresha kugira ngo dukemure cya kibazo cya wa muntu afite. Aka gacuma? Kariya gacuma nako ni ak'ababyeyi. Hariya urabona ko hariho ingata. Ingata buriya ifite icyo isobanuye. Kariya gacuma rero niko duguriramo inzoga ababyeyi. Hano urabona uducuma turenga Ndabona harimo tune. Hano iriya uducuma tune. Ndabona harimo muganga, ndabona harimo ibintu bitukura. Iriya ni inkono ya kinyarwanda. Hariya harimo amaraso y'igitambo. Hariya harimo amaraso y'igitambo. Cyane. Dr, wenda nubwo ndi guseka, harimo Ibintu dukora bigira ibitambo. Wenda bari kuri kamera. Umuntu ubibona, wenda abantu cameraman, abari kuri kamera babigaragaze, ni ibintu mbona bitukura, ni amaraso nk'uko bivuze. Ni ukuvuga ngo ari amaraso, uravuze ngo ni amaraso y'igitambo. Ni igitambo mu buhe buryo, kugira ngo abantu badukurikiye basobanukirwe uko biba bihagaze? Kiriya ariya amaraso ubona, buriya umuntu bashobora kumuroga, cyangwa se akaba afite karande zo mu muryango. Karande zo mu muryango zikomoka kuba iwe wari ufite umuryango uterekera, ariko wowe ukaba utakibikora. Iyo utakibikora biteza ibibazo mu muryango, bishobora guteza inyatsi, bishobora guteza kubura urubyaro, bishobora guteza kudasinzira, bigira ingorane nyinshi. Ushobora gutera uruzerero, ukabyara umwana ntagire icyo akumarira, ubwenge mu ishuri bukabura, ibibazo byinshi cyane, ugahora urwana n'umugore, ntimugire ibyishimo, nta kintu na kimwe mushobora no kugeraho. Dr, ngo abantu bakunda kuvuga ngo umuganga uvura ibi bintu, wenda umuntu ashobora kuza ukamubwira uti warogewe, ibi bintu barabiguterereje, cyangwa warabirenze, cyangwa baguhereye mu bintu ibi n'ibi, ngo ibyo bintu ubibona. Abantu benshi bakunda gutera commentaire ngo umuntu uvura nk'ibyo nawe Araroga. nawe araroga. Wowe ubivuga ute nka muganga? Njye muganga ntabwo ariko nabivuga, ni uko abantu burya bose bagira imyumvire itandukanye. Umwe ashobora kubivuga, undi akavuga ko bavura. Ku nkanjye, ku ruhare rwanjye nka muganga, twe ntabwo duteza ikibazo, ahubwo turagikemura, kuko mbaye ndoze naba nteje ikibazo. Njye nkanjye ubwanjye, icyo nemera, mbere yo kugira ngo mfashe umuntu unsabye serivisi ku kibazo cyiwe, mufashe kugikemura. Ntabwo rero namuroga. Turabona bagiye kuguhamagara. Ndahamagara cyane, ntabwo naba aracyariko, ndaza kumwitaba. Nta kibazo. Dogita, mugenzi wanjye yarakoze ku kibazo cyiza wenda bari barimo kubaza. Avuga ati abantu bavura bavuga ko banaroga. Icyo ngicyo gisubije neza. No mu mpamvu zatuzanye ni byinshi cyane dushaka kumenya, cyane ko tugeze amahirwe yo kwinjira hano bitatugoye. Hano ndahabona agakombe kanditseho kuza. Aka gakombe, wenda sinzi niba kuri kamera barimo kukareba, aka ntabwo ndi bwongeye gukora ko buriya kaba gashatse kuvuga iki? Kariya rero, kariya karimo umuti tuvurisha za nda zatinze kuvuka. Bakakuza. Cyangwa se kuri ba bantu bagira ikibazo cy'imihango idashira, nk'iyo ari kure, mwaka ifoto yiwe, umuti urimo hariya musigamo. Kuri ya foto ye? Yego, n'amazina. Nkagira ibyo mvuga, nkabasha kumuvura adahari, aho yaba ari hose ku isi, apfa kuba ari muzima agihumeka. Ejo bundi muri comment hari umuntu wabajije, tugendeye hari ahantu twamenyanye nawe, ugaruza biriya bintu by'uriya muntu. Aravuga ati: "Nanjye mfite ikibazo," ati: "Mumbarize muganga." Twanamuhaye nimero zanyu. Sinzi niba wenda barabavugishije, ariko yavuga ati: "Muzambarize muganga," ati: "Se nk'umugabo yaragutaye, agata urugo, agata abana, kandi nta kibazo mwari mufitanye, muganga Muramira yamufasha iki kugira ngo wa mugabo agaruke mu rugo, yongere agaruke mu muryango we? Cyangwa se nk'umugore yarataye urugo, akajya ahandi, akajya mu basore, cyangwa umugabo akajya mu bandi bagore, icyo ngicyo ngo ushobora kuba wagikemura gute?" Ibyo ngibyo rero nabyo birakemuka, dukoresha urugarura. Urugarura. Urugarura rugorora ibyagaramye. Ruriya ruri hano buriya. Hano se rurahari. Icyo gihe umugore se ashobora kuba yagaruka mu rugo rwe cyangwa? Cyane, aragaruka, ariko iyo agarutse bisaba dushyiremo shikama. Utanga urugarura, nyuma ugashyiramo shikama. Kugira ngo atuze, agume mu rugo. Hari igihe ushobora no kujyana n'umwana akava mu rugo utazi ikimujyanye, ariko akenshi nagiye nkunda guhura n'abantu nabasuzumira, nareba nkasanga ni za karande zibitera. Cyangwa se ukaba ufite umugabo, akaba afite umukobwa, akaba yaramushakiye uburozi, akamugutwara. Nabyo bibaho. Bibaho, akamugutwara, ariko turagufasha. Hano uvurira twabonye impu zitandukanye. Urabona ko hari uruhu, hari impu ebyiri zisa nk'aho ari nini, ndabona n'urundi na ruriya. Izi mpu zo ziba zishatse kuvuga iki? Hariya harimo indirira, hakabamo n'urutoni. Ibyo ni ibintu dufashisha tuvura. Ku bantu bakeneye nk'imiti y'urukundo, gukundwa, indirira bakuririre. Imiti yo Indirira, gucuruza. kugira abantu bajye bakunda. Bagukunde. Okay. Yego. Uba umusore ukunzwe mbese. Aka kantu aka kameze nk'agaseke kari mu kantu k'aka etaje, aka gasobanuye iki? Niba twe twagize ubwo bwo kongera kubikoraho. Ahangaha Wewe rero, ntabwo wemerewe ahangaha- kugakora wenda kugira ngo bakabone kuri kamera, niba bishoboka ahari, cyangwa nawe ntabwo. Ahangaha rero, ahangaha harimo imiti. Hano matereka buje, ngiye kumurikira igitambo cy'ababyeyi, ngiye kubaha igitambo. Ubu ntabwo wagaterura hariya. Hariya nemererwa ku ruhu, ngiye kumurikira ababyeyi kugira ngo mbagezeho cya gitambo cy'umuntu ngiye gukemura ibibazo byiwe. Kiriya gisabo se? Kiriya gisabo ubona buriya nicyo gifite ibyo gisobanuye mu Nigeze muco. mbona kizunguza. None ko kizunguza ntawe ugikozeho rimwe na rimwe? Hari ibyo yarambubaganiye. Yakozeho kirizunguza. Yarambubaganiye, uvuga ngo ibintu byanjye hano byose ukibibona ntibirahumeka ngo mubibone, ariko bifite ukuntu bihanahana amakuru. Byose ngo uriya mwami watubwiye ngo ni umwami, ni umwami mu buhe buryo? Ese ni umwami nde? Ntabwo nabashe gusobanukira, ni umwami mu buhe buryo? Ntabwo nakubwira ngo ni umwami kanaka, ariko namwe ko nabwiye nti dukoresha Ikinyarwanda kandi tuba mu muco, twabaye mu gihugu cyabanje kuba amabanki, nubwo ubu nta mwami dufite, ariko Ubu turi muri cyabanje perezidansi. Yego. Igihe cya perezidansi. Ni ukuvuga nk'uko cyabayemo abami, kandi natwe tukaba dukora ibintu bya Kinyarwanda, ntabwo twakwibagirwa umuco wa kera. Ni ukuvuga ngo twe turacyari ku gicumbi cy'umuco wa kera, ntabwo twataye umuco. Ari niyo mpamvu usanga umuntu atabyaye kuko hari umuco yibagiwe. Yatatiriye. Yatatiriye. Igihango yatatiriye. Noneho kuri biriya bintu hari nabonye igi. Waribonye? Risa nk'iriri ku kintu kimeze nk'ibuye. Bimeze ahubwo nk'intuza bimeze. Hariho kari akantu karimo utuntu tw'utwenge. Ni akantu harimo utuntu tw'udushu, ni nk'umugina. Yes, urakoze, ni nk'umugina. Bimeze bite biriya byo? Bisobanuye iki? Hariya rero harabura harimo umuti mvuza abantu bagize ikibazo cya karande. Umuntu ashobora kubura igitambo, kuko abantu bose ntashobora kubona igitambo wenda cy'inka cyangwa se cy'ihene. Hari umuti tubaha bakajya gukoresha kugira ngo za karande zari zabafashe zibarekure. Umuti uri muri uriya mugina? Umuti urimo hariya. Ubu hariya buriya ukuramo umuti? Hariya. Ko mbona se uriya mugina, wenda nk'uko mugenzi wanjye yabyise umugina, uriya mugina ufite urafukuye indani? Uriya Mo hagati urafukuye. Ni ukuvuga ngo si kuriya wanganaga, ahubwo ngenda nkuraho gake. Ukuraho hejuru. Buriya ririya uri kubonaho, uriya ni umurinzi uriya muti kugira ngo utazasaza cyangwa atazagira igihungabanya umuti urimo. Ubwo igi noneho ubusobanuro bwa ririya gi niryo ririnda. Uriya ni umurinzi. Ariko wenda bavuga ririya gi, urabona si igi ry'inkoko, si igi ry'iki, ririya ni igi ni iry'iki? Ririya ni igi ry'inyamaswa bita igihunyira. Igihunyira twumva tuzi. Mwumva kiriya Kigenda bwije. Uburyo iyo cyavuze cyaje aha, urabizi. Kinagenda ku manywa, ntabwo kigenda. Ku manywa ntikibona. Iyo ari mu ahantu iyo igihugu Kibona mu mwijima, ku manywa ntikibona buriya. Okay. Iriya ni igi ryacyo. Ririya ni igi ryacyo. Buriya se kuribona ko igihunyira, nk'uko wenda mugenzi wacu abivuze, kigenda nijoro, igihunyira ku manywa kitabona, nko kuribona ririya gi riba Wamenya cyateye. Hariya turayashaka. Cyangwa mubifashwamo n'ababyeyi. Turashaka tugira uburyo tuwabona. Mugira uburyo muyabona. Okay. Araribwa? Oya, ntabwo aribwa, ahubwo abamo umuti w'ibyo dushaka gukemura. Okay, wenda hari nk'abantu badukurikiye, urabona ko kuri iki gihe abantu baba bafite ibibazo byinshi bitandukanye. Gufata umwanzuro no kubiganiraho na bagenzi bacu ni ukubera comment twagiye dukurikiza z'abantu bagiye batanga nyuma yo kubona Dr Muramuragaruza ibyo ari byibwe. Hari nk'ukuntu umuntu wenda ashobora kuba agufitiye ideni, umuntu yarakwambaye amafaranga adashaka kuyagusubiza. Ni iki wakora kugira ngo wa muntu abashe kuba yasubizwa amafaranga ye hatabayeho kuba hari ibintu byamutera Hazamo impaka. Haza Birashoboka cyane, kuko hari ibyo ngutuma ukabiba. Iyo mbigutumye, nanjye nkoresha za mbaraga zanjye kugira ngo wa muntu nanjye mutumeho izanjye, mubuze gusinzira, muhe amajwi, kuko arimo umuntu ideni. Mfata aya mazina ya wundi arimo ideni, nkayamushyira mu matwi, ntabwo yasinzira atarishyura uwo muntu. Mbese tuvuge uyu muvandimwe ndimo ideni, ugafata amajwi yanjye ndi kumwishyuza nijoro, akajya anyumva aryamye? Cyane, ntabwo yasinzira atarakwishyura. Bakayishyura. Abanza kukwishyura. Yaba atanayafite akabati mbabarira. Nese atayafite muga? Atayafite aragushaka mu kumvikana. Akagusaba imbabazi. Aragushaka mu kumvikana. Ako kantu ubushize bwa mbere nkikubona nabonye ugafite. Wenda hari abantu batabonye ku kiganiro cya mbere tuza gukora interview, uriya mama duhamagaye avuga ati: "Muze mumenye iby'uyu mugabo wanyibye," tukagira n'amahirwe tukahagusanga. Wenda hari abantu bakubonye bwa mbere, ako kantu ko wenda kaba gashatse kuvuga iki? Kuko twatangiranye nawe twasanze ugafite, na n'ubu turabona utaragashyira hasi. Aka kantu rero, buriya akantu gutyo ukabona kamaze imyaka myinshi, aka nagasigiwe na sogokuru. Mugabo uriya karakandika. Ni ihembe rya mukuru. Oya, ntabwo akandika, koraho wumve. Ni ihembe Niba rya kadakandika nta kibazo, ntabwo nakoraho. Hari akantu abana bajya bakunda gukinisha, sinzi niba ukazi, bita kamarimari. Bakubita gutya. Kamarimari. Bijya cyangwa imberegeshe. Ariko ntabwo ariko. Wagasigiwe n'abasogokuru? Nagasigiwe na sogokuru. Kamaze imyaka ingahe? Aka ngaka gashobora kuba kamaze imyaka 50. Kuko nanjye narakamusanganye, akajya ambwira ati: "Mwana wanjye, iyi ni intsinzi." Wenda tukigera hano, dusuba inyuma gatoya, wabanje gukora hariya, twumva havugiyemo umuntu, urabona ko hari umuntu usa nk'uteruye ikintu kijya Ni kumera agaseke. nk'agaseke. Hariya hejuru, kariya nako gateretse hejuru ya kariya kazu kicayemo uriya muntu, urabona ko hariho akantu k'inyoni ukuntu. Nk'uriya muntu wasubizaga avuga, we muhuza gute? Connexion igenda gute? Hariya niho mporeza n'ababyeyi. Ni igicumbi nganiramo n'ababyeyi. Buriya muntu uba wicaye hariya niho ayo majwi aturuka y'ababyeyi abo bagusigiye. Ababyeyi hariya niho bagusigiye Yego. iyo ntsinzi. Ubu Dr, buriya ubu ngubu ibyo tuganira barimo barabyumva. Ubu hagize ukosa? Hagize ukosa twamuha igihano. Twamuha igihano. Ubu se Seti yari akosheje yakoze hariya. Ntibambabariye. Ngo uhita bo bahise bamubabarira buriya. Bambabariye nubwo nabonaga Twabyoroheje. Babyoroheje kubera ko iyo umuntu akosheje atarabizi, atarabizi, habaho kubabarira, ariko iyo umuntu akosheje yabigambiriye, burya umuntu yamucishaho akanyafu. Iyo yarabigambiriye bamucishaho akanyafu. None se muga, ubu ngubu hari ukundi kuntu wabavugisha? Déjà ntabwo ari ngombwa, ubu haje nk'umuntu, kuko kumva abo twabumvishe basubiza, ahubwo haje nk'umuntu ubu ngubu undi winjiye baba bamureba muri kira, yinjira ku muryango bamureba, cyangwa ese bamubona bate? Iyo hinjiye umuntu, Ni mu byiyumviro cyangwa? Iyo hinjiye umuntu, mbere yo kumufasha, cyangwa se iyo umuntu antelefonnye ashaka ko mufasha, wenda ari nko muri Amerika, mu Bufaransa, mu Bubiligi n'ahandi hatandukanye, ndabanza nkabyakira uburenganzira, nkabimenyesha ababyeyi ko hari umuntu ngiye gufasha, kugira ngo tumufashe ikibazo cye gitungane. Tukiri aho ngaho, wenda na nimero yawe dushobora kongera kuza kuyimurikira abadukurikiye. Wabaha nimero zawe za telefone wenda hagati hano mu kiganiro, noneho nanjye ugahita usobanurira iyi ngoma n'iriya. Ah, nicyo nagiye kubaza nanjye. Wenda Wenda waza ukababwira kuri nimero yawe, ariko na nyuma bazayibona. Ubanza ubabwire kuri nimero. Nimero yanjye ni 0785107758. Niyo ni nimero yanjye ikora kuri WhatsApp. Wanyandikira kuri WhatsApp tukavugana, wampamagara, ariko kubera akazi kenshi mba mfite, icyo wenda abakiriya nshobora kubasaba, nitabye ushobora kunyandikira message, njye nayibona igihe ndaba nduhutse, nsa n'ushoje akazi, nkaza kubona ko wampaye message aho tuvugana amayinite barimo, ndaguhamagara. Ushobora kubona ntitabye ukavuga uti: "Se muganga, iyi nimero ni iye cyangwa si iye?" Ariko mu by'ukuri nimero yanjye y'ihego ni 58, ni iyanjye, ibaho, ntijya iva ku murongo. Nakwitabye mbese, wampa message nkabona ko unshaka, nanjye nawe nkaguhamagara, kuko burya nta muntu uhamagara muganga atababaye. Nanjye iyo mbonye message, burya nihutira guhamagara umuntu kugira ngo twumve ikibazo uburyo cyakemukamo. Muga, wenda utarajya ku kibazo cy'ingoma bakubajije, ndashaka kubaza amasaha yawe. Uvuze ko hari igihe unaniwe ukajya kuruhuka. Amasaha yawe ni ryari gukora, gusoza ni ryari? Iyo masaha yanjye ubundi ntangira akazi saa 1:30 cyangwa se saa 1. Akazi kanjye nkagakora nkageza saa 8. Saa 8 nkaruhuka, nkongera gusubira mu kazi isaa 9 nk'iyi munsanzemo, kuko mba ngiye gufasha abantu bari mu mahanga, ko murabizi ko nk'abo muri Amerika, mu bihugu bimwe na bimwe ntabwo duhuza amasaha. Bamwe usanga iyo dufite saa 8 ubwo aribwo baba bukeye, bageze nko mu ma saa 4, ubwo nibwo mba ntangiye kubafasha. Hanyuma kiriya kibazo wenda ntabwo nakibagiwe kuri bugisubize bakubajije. Ndabona ufite registre ukora, ni abantu wandikamo cyangwa ubu bafite mu mutwe? Registre ihari imaze iki? Iki ni igitabo twandikamo, twandikamo abatugana. Hari n'imiti imwe iba yanditsemo. Aha harimo amaliste y'abantu batuganye. Turabandika kugira ngo tuzanabahamagare. Burya iyo umuntu amuvuye uramukurikirana, ukamenya ko uburwayi bwe bwakize. Ubu noneho wasubiza ikibazo, nta kibazo. Ikibazo cy'ingoma. Yambajije ikibazo cy'ingoma. Kubera impamvu mfite ingoma ebyiri, ni uko umurage narazwe n'ababyeyi, ni uko ngomba gufasha umuntu aho yaba ari hose. Niyo mpamvu ubona ko ari ingoma ebyiri. Ngo? Niyo mpamvu ubona ko ari ingoma ebyiri, ni uko mfasha umuntu aho yaba ari hose. Iya mbere ishobora gufashiriza umuntu Iya mbere niyo mu gihugu. Mubonana. Iyindi ngoma ni niyo gufasha. Umuntu utari muri iki gihugu. Ifasha umuntu utari muri iki gihugu. Uko ari ebyiri, dusobanurire. Iriya buriya. Iriya yo hejuru. Iriya buriya. Ifite ibanga. Iriya yo hejuru. Ifite ibanga. Hano turahabona amabuye abengerana, turiya tuntu dushatse kuvuga iki? Iriya iyo ngo ni umuti. Ntabwo twemerewe kuyakoraho. Mwakoraho. Sitikoraho. Uriya ni umuti wa za amibe. Sitikoraho. Abantu barwaye za amibe. Uze ugaragaze imbere ya kamera, zana nk'abiri ugaragaze hano imbere, ndabona. Nashyire ku rurimi yumve, nta kintu gutwara koza ku rurimi yumve. Kozaho, we yakoza, we yakoza. Ntakira mbiguhere uburenganzira, kozaho. Ndanze ibyari bimbaye ntabwo. Koza hari kose. Koza. Akira nayo koza. Oya, Mwakoze. niwe wafashe Oya, ukoza. Nakozeho urutoki, akoze ku rurimi, nakoze urutoki ku rurimi. Kozaho urutoki, kozaho. Kozaho urutoki gusa, akoze ku rurimi. N'ubundi Wumve ikintu wanakozeho, umbwire ikintu byose ni wumvise, icyo urumva urakimbwira. Koza ku rurimi. Koza ku rurimi wumve, umbwire icyo wumvise. Irasharira cyane. Iyo ni imiti. Birashaririye. Ye. Ko nyarekuye akaba umukara. Dr yarekuye abo umukara, yagarure seti, yagarure abantu bayabone. Oya, yagarure bayabone, wenda nuko arahindura isura nanone. Turi. Ahise ahinduka umukara. Kandi mbere nayafashe ari icyatsi. Ni ukuvuga ngo urukara rwawe ruhise rujya kuri ayo mabuye. Oya, ni uko hari uko bigenza, uyakojeje ku rurimi kandi ni nabikubwiye, yagombaga guhita ahindura isura, kuko ubwo ngubwo urayashyira ku ruhande, ubwo arangije igihe cyo gukora. Yanshyiriye ku ruhande. Ariko urabona ko ariya yo yakomeje akaba. Aracyari intuzi. Yego. Biriya bintu muga ko biteye ubwoba biriya bintu. Ni za mbaraga nyine mbabwira, ntidukoresha imbaraga. Kugira ngo mwe dukurikiye, nizere ko twatangiranye uru rugendo, turaza kurujyana ku musozo. Aha ngaha turi rero, turi kwa Dr Muramira. Mwaramubonye mu bihe byashize agaruza ibintu by'umudamu wari bubwe n'umugabo we. Niyo mpamvu twe twavuze tuti reka ibintu bireke kurangirira hariya. Ntabwo byatworoheye kugira ngo tumufatishe, ariko byabaye byiza cyane. Turimo kuganira nubwo nanjye hari ukuntu byari byangendekeye mu kanya kari imbere. Aha ngaha turi rero, turiwe mu gicumbi. Bavuga igicumbi, bavuga ngo iki? Hano ni mu gicumbi. Umurwayi arahamagara wo hanze. N'umurwayi wo hanze ndi gufasha, ariko araza kwihangana, araza kwihangana. Ntabwo namufasha namwe muri kunyumva. Burya iyi mu kazi Ni ibanga ry'akazi. kose kagira ibanga. Eh. Ukoze akazi nta banga ririmo, nta kintu byaba bimaze. Muga hari ibintu mbonye, Seti yakubajije ku bintu by'impu, hanyuma ruriya ruhu ruriho uriya mugina ufite igi, hari iruhande hari akantu kameze nk'agasahani karimo ibintu by'ibikatsi. Hanyuma hari amababa, hari ibaba riri mu gacuma kari hirya. Karibona kari mu kirere. Hari n'irindi riri hariya kuri kariya kantu kegeranye n'inkoni. Byo bisobanuye iki muri aka kazi kawe? Ni ukuvuga ngo ziriya n'ubundi buriya nawe namumanika hariya ntakoresheje imisumari. Mugabo, bisa nk'ubidukorera, wenda umuvaneyo. Seti, garuka. Nabyemera nabwiye. Ihangane, bahise bakuvanayo. None se wenda nk'urugero agacumari, imisumari, reba ahantu uri kukabona hari imisumari, watera ntikamenyeka. Ntayo pe, nta misumari habe na mike. Ibi bisobanuye iki? Seti, garuka, ntabwo bakumanika. Bisobanuye bwa buhanga kamere gakondo twibitseho. Agacuma kari aho, karimo ibaba. Noneho agacuma, wenda urambwiye ngo ni za mbaraga gakondo, ariko noneho ibaba, ubusobanuro bwa kuba katagwa, ese ririya baba ririmo, wenda mu buryo busa nkaho busobanutse ku bantu basa nkatwe tujijwe muri ibi bintu, bisobanuye iki ibaba na kariya gacuma katagwa kandi ubona ko kamanitse nta n'umusumari karimo? Ni ukuvuga ngo ririya baba naryo ririmo umuti, kariya gacuma nako karimo imbaraga, urabona ko gateye. Kari hariya kandeba. Karimo karakureba. Karimo imbaraga zo kumva ibibazo by'abantu. Ubu no mu buryo bwo gusubiza buriya kaba kabigufashamo. Hari ibyo kamfasha buriya, hari imbaraga mba nkominikana nazo. Urabona ko naho nari mu gicumbi cy'ababyeyi kandi ari naho kareba. Okay. Iki cyuma, Yes, nanjye nicyo. uyu mushyo. Aha, iki cyuma. Wenda wagishyira hano imbere ya kamera abadukurikiye. Iki cyuma nicyo nkoresha. Hari akazi rero tujya dukora, akazi kenshi buriya. Hari ibyo burya ntakubwira keretse hari serivisi nsabye. Iki cyuma kimfasha no gutanga ibitambo. Muga, iyi nimero ntabwo ari iyo mu Rwanda iguhamagaye. Iyi nimero ni iyo hanze, ariko ntacyo, arihangana, ndaza kumuvugisha. Uramuvugisha. Bo hari utuntu twinshi wenda tugiye dusobanuza muri ibi bintu, ariko kano iyi nkongoro ifite urunigi mu bitugu byayo. Ese uru runigi ruri mu bitugu by'inkongoro rwo ni busobanuro ki rwaba rufite? Uru runigi rero, uru narwo ni urwa kera, uru narwo narusigiwe n'ababyeyi. Nk'urwa nyogokuru gutyo. Urwa kera pe. Kuri iyi ngoma, bigendanye n'ibyo watubajije, watubwiye yuko iyi ngoma ariyo bivuze ko ishobora gufasha abari hano mu gihugu n'abari hanze, indi igafasha abari hanze. Iyo gufasha abo mu gihugu, ntago nacyita umurishyo kiriya gihari. Iki. Ntago nacyita umurishyo, ariko ndabona ari agati kameze nk'ishami, ariko nanone kahiye ko ari umurishyo. Ni agati wagira ni igiti cyahiyeho kirapfuba, kiri kuri iriya ngoma. Kubera iki kiri kuri iriya kitari kuri yo hejuru? Kiriya ni igiti nifashisha nakuye mu nyanja. Eh? Kariya ni agati, kariya agati buri ubona ni akaturutse mu nyanja. Ko gasa nk'akahiyeho. Aha ntabwo ari ugushya bisanzwe, nuko kavuye mu nyanja kameze kuriya. Kariya karahenze kugira ngo nkabone kansabye ibindi bindi. Watubwiye ko iri ari ahabamo inzoga y'ababyeyi. Hanyuma hano hari undi muhe agacuma kandi karimo umuheha. Aka ko nako mbona gasa nk'akarimo inzoga, yo ni iyawe? Ah, ntabwo ari iyanjye ngiye. Inzoga ni harabyeyi, nta inzoga. Iy'ababyeyi. Ubu iyi ngiyi nta mwana wayisoma. Ni iy'ababyeyi. None se ubu ushobora kuyisukamo, wamara kuyisukamo ugasanga yashize? Asanga yashize. N'ahantu igiye ukayisukamo Nta muntu ugasanga wayinyweye. yashize. Buriya nongeramo abantu inzoga barazigura, namwe nubwo abanyamakuru bamuguza inzoga hano, ariko iyo ngiye gufasha umuntu muca inzoga y'ababyeyi kugira ngo dukemure ibibazo bye. Ubu tuzi Wayishyiramo hari ikabura. Ababyeyi baba bayakiriye. Uriya muti w'umukara? Uyu muti w'umukara niwo twifashisha mu kuvura abasazi bafashwe n'amashitani. Waba tugaragariza dogita imbere ya za kamera bakaza kure bakareba. Reka nshyire ku kiganza noneho. Oya, niyo wabereka. Oya, none ushaka kuberekera aho ngaho. Ngira ngo urabibona. Umuntu ufashwe n'uburwayi bwo mu mutwe ari kwiruka, ahita agaruka. Cyane. Uvura amadayimoni. Uvura amadayimoni. Muga, ubu ibya bindi warindaga by'uriya muntu w'ifoto buriya ntabwo birakemuka, ko tuganiye umwanya muremure? Ah, Iyi foto irimo hano hamwe Seti yakoze ni agatiti. ukuvuga ngo hariya nabaye mbisubitse, biransaba ko ndi buvugane nawe, ariko birakorwa nta kibazo. Ah, muga, wenda wakoze cyane, reka tugushimire ku mwanya waduhaye, no kuba watwakiriye. Urabona ko amanimero Seti, wenda gato, wenda ntabwo nguciye mu ryo uvuga, ariko hari akantu ushaka kubaza abantu bashaka kwivuza iwawe. Hari abarwayi bivuza bakasa nk'abarambiwe, akavuga turi mwe imiti, maze igihe iki n'iki mfata imiti ariko ntago nkira, ati uwo muganga ashobora kuba ameze nk'abandi bose. Hari igihe runaka uhereza umuntu ngo uraba wakize mu minsi iyi n'iyi? Hari igihe uhereza umuntu runaka ngo igihe umwanya iminsi 2 cyangwa 3 cyangwa ejo uzaba wakize. Gutanga igihe. Ntabwo wavura umuntu utamuhaye igihe, cyane ko wamaze kubona indwara. Iyo twasuzumye tukabona indwara, turasuzuma. Iyo twamaze kubona indwara cyangwa se ikibazo, tuguha igihe kigomba gukemukira. Ariko indwara ziratandukanye, indwara ziri nyinshi. Numva ibisazi ntabwo byakira rimwe na amibe, cyangwa se umuntu akeneye agati k'urukundo, ntabwo urukundo rwazira rimwe nk'igihe amibe yakirira. Hanyuma N'abandi batawe n'umugore. Wa wundi wo guhashikama na garuka, arya ni garuka na shikama, n'urugarura na shikama. Rugarura ibyagaramye. Ntabwo ibyo byose byakemukira rimwe, ariko tubivuganaho iyo tugiye kugufasha. Hanyuma hari igihe umuntu akurangira umuganga, ukarangira umuganga ati uriya muganga aravura koko kandi arakiza ntatinda. None turamukurangiye akaza hari abaza akavuga ati wa muganga wandangiye ntacyo yamfashije. Nta bantu wowe bajya bakugaruka bati ibyo wampaye ntabwo nta kintu byamfashije? Ni ukuvuga ngo ikigendanye n'icyo ngicyo cyo kuba umuntu yaza akavuga ati nta kintu wamfashije, tuvuge umuntu bashobora kuba baramuroze, sibyo? Ariko ukamuvura koroherwa, ejo akongera akarwara. Ikintu cyabitera, hajya abaturanye n'umugizi wa nabi umuroga, ahubwo turamutsirika. Yongeramo ibindi. Akongera, ahubwo turamutsirika kugira ngo wa wundi umuroga umuroga atongera kumuroga. Adashyiramo ibindi. Cyangwa se ugasanga ugiye nko ku muganga arakuvuye, wenda barakuroze ibintu warabirenze, ariko ntabitegure ngo yambure bwa bushobozi wa wundi ukuroga. Burya kuvuye atabiteguye ntabwo wakira, kandi wa muntu agifite za mbaraga. Buriya ngo umuntu agiye kuvura amavunja arayahandura. Niyo mpamvu iyo umuntu aje tumusuzuma, tugategura bya bindi bamutize, tukabikuraho, tukajya kubiroha, umurwayi arakira. Ushobora no kubitegura ntiwirirwe umuha imiti, mukavuga agakira rwose. Sinzi mushimira. N'ubundi ntabwo nari ndimo nsezera, ibibazo biracyari byinshi, ahubwo nari ndimo mushimira ku mwanya yaduhaye n'aya matelefone. Urabona ko n'isaha wenda bari kuri kamera bari kubibona nabo, abantu benshi bamubuze cyane. Ku kindi rero nari nifite hano cy'amatsiko, hano impande yanjye hari akamverope kagiye karimo inzuzi, harimo ibintu byinshi. Nk'izi nzuzi zo zivura iki wenda? Izo nzuzi rero nazo tuzifashisha mu kuvura, zirimo umuti. Nazo zirimo umuti. Hari abantu wenda badukurikiye, abantu bari hirya no hino, baherereye mu duce twinshi tugiye dutandukanye, haba mu gihugu cyacu hano mu Rwanda, haba hanze y'igihugu, abari za Australia, Kenya, Nairobi, Tanzania, Uganda, Kinshasa, yewe hose. Wenda izindi ndwara ushobora kuba twebwe utatubwiye uvura, ndagira ngo wenda ugire icyo wabwiraho ku bantu badukurikiye ku zindi ndwara uvura, noneho tube noneho twafata umwanzuro ukatwemera tukajya hanze, ibindi tukaganirira hanze. Ngiye nari no kuvuga ku ndwara mvura izo za karande zo mu muryango, mvura izo nyatsi, mvura ikibazo cy'isereri, imitwe, kubyimba amaguru. Hari umuntu usanga yabyimbye amaguru atagenda. Mvura umugongo, isereri. Umuntu ugasanga aravuga ati ngenda ndaryama, ugakina usanga ibi bintu byandasaze. Ibyo nabyo turabivura. Hari abantu njya mpura nabo, ugasanga bari mu bihugu byo hanze, ahora arwaye, nta n'umwanya wo gukora akazi. Ibyo byose dukemura ibibazo byinshi. Indwara zo ni nyinshi. Njye urabona ko hari imiti ari myinshi, ntabwo nazirandura. Gusa wenda icyo navuga ku cy'indwara warumbajije, umuntu afite uburwayi nubwo yaba yaragiyeho bikananirana, Kwa Muramira birashoboka? Yaza tukamusuzuma, cyangwa akambwira nkamusuzuma. Iyo bishoboka ntabwo ntibirashoboka cyangwa ntibishoboka. Iyo bidashoboka uramwemera uti bino ntabwo. Ndavuga nti rwose ntibishoboka. Mubaza ababyeyi. Nk'ubu kare umuntu yahamagaye ati se Muramira, telefone yanjye akaba oya, yampamagara arambwira ngo hari umukobwa ngo nahaye ngo 15,000, ngo arangije aranyanga, ngo se ngo wabingaragaza gute, ngo wamumpereye igihano. Nababwiye nti rero wa mugabo we, 15,000. Rwose mu 15 byatuma uwo mukobwa tumusatsa cyangwa tumureka kunuka amasamake, mwihorere mubabariye. None umukiriya w'umusaza yari yicaye ahise aseka, nange ati rwose mubwira ase. Ndetse wamuraga kunuka amasamake. Ibyo bintu koko yirirwa aza kubimpera amafaranga ngo ndembe bimukorere ku 15,000, wabyihoreye. Hari ibintu abantu baganira ukumva ntabwo ibyo bintu twakabikoze, ahubwo iki byihorere, byihorere mubabarire. Hanyuma Hariya yaravuze kubyuka ugasanga ibintu byarasaze. Kurasaza. Biba byatewe n'iki? Ariya ni amadayimoni. Aba yatererejwe cyangwa y'imiryango, hari n'ukuntu Turabisuzuma tukabireba, iyo ari umuryango turabikubwira, iyo ari amatererano cyangwa ari ibintu by'ibihuherano nyabyo turabikubwira, tukabwira n'ukuntu byakemukamo. Dr, hari ikibazo Seti yari abajije, ni uko ntigeze mutunga mike. Oya, ni yari wari ukimbajije. Emiwe yari avuze ngo hari nk'abantu wenda b'abagabo usanga mu gihe cyo gutera akabariro acika intege, ibintu nk'ibyo ngibyo, wenda ugasanga hari nk'abadamu. Uriya muti wigeze Ariko gufata tujye wabonye? tuvuga ibintu ngendagira ngo iyo buriya emi iyo turimo kwakira comment z'abantu hari hano turi kubariza abantu, turi kubariza abadahari. Rero nyamuneka abadukurikiye ntimuze kubifata ukundi, njye ndimo kubaza, kandi niba dufite amahirwe yo kuba twicaye na muganga dushobora kumubaza, wenda ashobora no kuba ari njyewe cyangwa Ikibazo wenda nawe n'undi muntu. Ufite udukurikiranye ugomba ushobora kukibaza ari we nkibarije mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu ijwi rya Cyangwa rubanda. mugenzi wawe. Yes. Yego, noneho dogiteri, hari nk'ukuntu usanga nk'umugabo mu gihe cyo gutera akabari acika intege, ugasanga umudamu nta mavanginga afite, kandi ibyo bintu ngira ngo muri abantu bakuru murabizi ko birimo gusenya. Ugasanga hari abavuga ati hari n'abajya kugura imiti, hari amaproduct nzi, hari abantu benshi twagiye duhura, Menshi cyane. ugasanga aguze na product, ariko noneho product yo kugira ngo abashe kuba yaca imyeyo biranze, sibyo? Iyo miti turayigira. Muri ibyo ngibyo we nk'umuntu akavuga ati muganga Muramira, ntabwo naciye imyeyo, mba mbona bibangamiye umutware wanjye. Umugabo akavuga ati nanjye nsigaye ncika intege, cyangwa umudamu ati nta mavangingo. Icyo kibazo ndi kubaza sinzi niba ari kibi. Kandi ntabwo ari kibi, ntabwo ari kibi. Aha ni ukuvuga ngo niyo mpamvu nari nakubwiye nti iyo umuntu afite ikibazo cy'uburwayi uko bwaba bumeze kose, niyo mpamvu mba nabahaye nimero, arasobanuza. Iyo tuhamagaye turamusobanurira, akavuga ati sinshyukwa, ubugabo bwaragiye, turamubwira, turagusuzuma, tukareba impamvu, tukagufasha. Amavangingo n'umuntu ashobora kuyagira, akayagira agahagarara, ibyo nabyo turamusuzuma tukareba icyo biteye tukamufasha. Ashobora kuba nta nayo yigeze, turamusuzuma tukamufasha. None iyo Indwara ziba ari nyinshi mu mubiri w'umuntu, ahubwo turasuzuma tukareba ikibitera, icyo kabitera akaba ariyo tuvura. Indwara ni nyinshi cyangwa ibibazo bitandukanye. Hari nk'abantu nanone, njye ndi kugenda cyane ku bantu nkurikije na comment nagiye mbona, ugasanga umuntu araryamye ari kurotaguzwa, arose ari ahantu Ni mu irimbi, byaguteruye, akarota ari kurya inzoka, Ibyo ngibyo mujya mubikoraho iki, cyangwa ntabwo mujya mushobora kuba Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo hari igihe aba ari abazimu bamuteye, tumwaka ifoto yiwe n'amazina ye, tukamusuzumira, tukareba ikibazo cy'uko kimeze. Iyo tumaze kukibona turagikemura. Gusa nyine ubundi nta kabura imvano, ibintu byose biba bifite imvano, turamusuzumira. Dr, reka dugushimire, nk'uko Seti yabivuze, ku mwanya waduhaye, ndetse no kuba wenda byagoranye kuko ababyeyi batubwiye ko bakurebye nawe ko twinjiye, nanone kuba wagerageje kuba wabisabira imbabazi. Reka tugushimire nk'abantu itsinda twari twagusuye ahangaha, abanyamakuru batandukanye. Twizeye ko n'ubundi n'ubutaha tubukeneye twakubona. Mwambona rwose nta kibazo, mba mpari hano, ni mu kazi kanjye nkorera buri munsi. Mba mpari rwose nta kibazo, na telefone icyo ziberaho, wampamagara tukavugana niba ukeneye. Nawe warega warwara wambwira nkagufasha, nta kibazo. Ikibazo ni ukugufata. Ikibazo ni ukumfashisha. Kwitaba. Kumbona, kwitaba. Aka Ah, kantu ndagerageza Dr, kwitaba. tutarasoza, kano aka kantu gato. Aka ahangaha harimo Kaza umuti. kazane bakabona. Urabibona ko ahangaha harimo umuti. Umuntu ashobora kubona akagira ngo ni amavuta, ariko uyu ni umuti. Uyu urufasha. Uyu ni umuti wa ku ma sinusite, ku bantu bafite ikibazo cya asima. Uyu muti ukora ibintu byinshi. Nicyo uvura. Ikindi nari nibagiye kuvuga ko nkora, umuntu ashobora kuba ari hanze yaragezeyo akagira inyatsi, kubura ibyangombwa, urumva, kuba hari ibizami bajya bakora, umuntu agakora ibizami abitsindwa. Buriya kugira ngo ubone ubwenegihugu mu bindi bihugu, hari ibihugu bakora ibizami. Njya mbafasha benshi, ntabwo mbivuga gutyo. Agatsindwa, babaha igitabo bagasoma bakajya gukora, agakora agatsindwa, cyangwa akaba ari hanze akaba akora permis akaba atsindwa. Ubafasha mu buhe buryo? Turavugana, arampamagara, hari ibyo mwaka kugira ngo amufashe, ndamufasha. Uyu muntu nawe aje kundeba, nta ndamwitaba. Reka numve ko ageze ku gipangu. Allo? Ugeze ku gipangu? Ugeze ku gipangu? Sawa, ndahari. Sawa, ubwo nuhagera urambwira, mbwira umuzamu agufungurire. Bose aba ni abagukeneye. Ababanyi uyu nguyu nari namuhaye rendez-vous ya saa 10, iyo saa 10:03 zirageze, bwambwiye ko ahagurutse. Hanyuma wari ugeze aho ngaho. Bya permis. Usanga- Ibizamu ugatsindwa. Abantu bo hanze njya mbakemurira ibyo bibazo, ubwo n'abataramenya bangana nkabibakemurira. Akaba ashaka permis nyine nk'uko nabivugaga, agakora agatsindwa, agakora ikizamini kugira bamuhe ubwenegihugu agatsindwa, kandi yarasomye, abandi bakagira ibyo babona we ntabibone. Hari igihe aba ari n'inyatsi. Kandi abantu bo hanze buriya, Aba ari inyatsi. abantu bagiye hanze n'abantu basize mu gihugu, kuba babahamagara babaka amafaranga, ugasanga amwatsa amafaranga yo kujya kugira gute, kumurogesha inyatsi, urumva, akayamuha ari ejo akayamwiba, ariko akazafata yandi yamuha akajya kugira gute, akayamurogesha inyatsi. Ugasanga umuntu bamuroze inyatsi arakora ntatera imbere, kandi aho ngaho yagiye, aho yasize mu gihugu, wenda nk'ababyeyi ntabwo yakagombye cyangwa gufasha. nk'abana yasize yagafashije, bakavuga bati: "Uyu muntu wacu yagiye gupagasa, ariko yanyatsi ntagire icyo ntagire n'icyo yohereza iwabo." Ariko araduhamagara tukamufasha, tukamuvura iyo nyatsi. Abo murabafasha. Hari umuco ishobora no kutamuroga, akaba ari n'umuco, hari ibyo yatambikiriye, turamufasha. Dr, niba nta kindi twakwanzura umusozo w'ikiganiro. Nta kibazo, ndabashimiye, mwakoze kandi kunsura. Muzagaruke, ariko ubutaha muzajye muza mwanteguje kugira ngo mbone uko mbakira, mbagurire naho gafanta. Ga nubwo ndi muganga, nanjye ndasabana, n'agafanta ndakagura. Twakwicara muri resitora nkabagurira agafanta tukaganira. Ntabwo nari kuyoberwa yuko, ntabwo nari kuyoberwa aha kuba nako Ikinyarwanda cyawe mujye mucyanganira abadukurikiye, kuba namenye nyine n'aho utuye twarabonanye. Hari umuntu umwe mu bantu wavuye, yaranambajije ati: "Twabonye uriya muganda bacu shida niko namubonye." Nuko niko gufata umwanzuro tukabiganiraho na bagenzi Yaje bacu. hano. Yaje hano, niwe waturangiye. Reka tugushimire we twatangiranye uru rugendo, tukaba tugeze ku musozo. Wibuke gukora subscribe, like, comment and share kugira tubashe kubana mu biganiro bikurikira. Nsubire mujya kubeera emirembe. Tubadde wano ewa Dr. Muramira, tunyumiziza naye era tulaze essabo lyakukoleramu. Nsubire tujja sinkana mu biddako mu maaso. Mbadde nkyali MC Seti. Mukama abalabe, Mukama akuume. Era tujja kujja. Bye bye. Seti abakubisemo icyo ikiganiro. Reka ngushimire rero.